Aya basi, aya basi, agafilmu kacu duko tugatangiye ahangaha, tugatangira n'umutipe bita nde? Bamwita Habimana. Yarimo ashyira hamwe sasa umutipe bita nde? Uwo bita Afande Patmas. Aho inyuma rero sasa hari umutipe bita Broda. Broda yaraje afata umupine ahangaha, arawukata wa moto neza yitonze n'agaposezi. Nyamuneka mundebere ibintu yakoze hakuno inaha, nyabuneka we, mundebere mwuka byaramwe. Hano yafashe umupine aratanyaguza umuhungu, nta kintu yitayeho. Ahangaha rwose umuhungu bita Broda yarafashe arashwanyaguza, aratanyaguza, ampaye nka data. Hehehe, mundebere ibintu bibereye hakuno inaha, mundebere mwuka byaramwe ibintu bibereye inanga. Murabibonye mwuka byaramwe? Murabibonye cyangwa nabyo mubonye? Yewe, njye nabyiboneye. Ahangaha rwose baba bakataje basuka hamwe esase mara muri moto. Ahangaha rwose Brode, umuhungu rwose wa Nigeria, umuhungu rwose wariye ku masusa, aravuga ati: "Ngenda gutabuye wapinewe." Ehehe, mundebere ahangaha rwose sasi bayimariyemo indani. Ahangaha umutipe bita nde? Bita Habimana, yimariyemo esasi indani mo hariya mu kurya agafilime. Ahangaha rwose Afande Patimas nawe yari yaje kwigura akayisasi hano ku muhanda nyine, namwe murabibona. Ubundi babyita ngo ni fuel, fuels. Mukurikire mwirebere sasa. Ahangaha rwose nta kintu cyabaye. Ahangaha Habimana kwanza yasabwira uno mufande Afande Patimas ati: "Nyishyura mani, nzana ibiceri mwana, zana ibiceri, zana ibiceri hano mwana." Iti: "Ni ibiceri ushaka se? Ii, bari note, bari note umpereze mwana." Yese amaze kugukubita baro zanjye se, sangwa sasa yanjye se? Okay, we tuza ndaje nkwishyire mwana, nuko nyine twebwe turi abakene. Reka reka reka, ntuzababaze, twe ntabwo turi abakene mwana, twebwe twarihaye mwana. Reka ngo ubarire ibiceri byawe, ngo ubarire ibyatsi byawe, nguhereze wigendere. Ahangaha umutipe ntakina, afande ntakina, nta mishingiko. Hehe, mukurikira agafilime nanjye akaruka bacika nyabuneka. Ahangaha rwose uwo bita Habimana mbwati bayaretse mbanze mbara, ariko mbanze ndiruka nuzuye mwana, utazakunzana n'ibintu byo kundya mwana. Ii, twebwe tuba twayavunikiye mwana, tuba twayavunikiye, twebwe tuyakora yatuvuniye. Hehehe, mukurikira agafilime sasa rero ndagira ngo ngende ndimo ndababeshya mbwa ati: "Aruzuye, taruzuye." Sawa rero, ngaho turi kumwe, ntaribi ntaribi, ngaho nanjye kanze nanjye nkarenge kananjye shunguke nimanukire. Nta ubwo yuzuye, ntaribe kanjye nishungukire. Mukurikira agafilime najya agaruka bacika nyabuneka. Niba bwangu najya agaruka bacika, ntimugira ngo ndi kubabeshya. Ahangaha rwose yakije moto, mu kwatsa moto rwose ipine yari yatobotse burundu, yarangiye. Ahangaha rwose umuhungu bita nde? Umuhungu bita Habimana yararebye ipine asanga ipine yatobotse. Nyamuneka arambwira ati: "Yewe umva Afande Patimasi we, yewe uzi ibyabaye inyuma se? Ipine yatobotse neza, ipine yashize ya burundu, bayikase burundu rwose, ipine bayirangije." Ibi ni ibiki bahu? Ibi ni ibiki Tereza we? Yewe ga data we, mundebere mwuka bya, mundebere ibyabaye hakurya iriya. Birashoboka se? Ntabwo nabyemera, ntabwo bishoboka. Ahangaha rwose byaramucanze umuhungu hano. Areba moto arayitegereza, avuga ati: "Ibi ni ibiki bahu? Ibi ni ibiki Tere? Yewe ga data we, ibi ni ibiki bahungu? Ibi ni ibiki banyarwanda? Yewe ga, mwese ibi ni ibiki?" Nageze ndabizi mwana, nanjye ibi ntabwo mbizi pe, sinzi ngo biravaye ngo bikagana he. Yampaye nka data, mwese ndabigenza nte? Tubigenza dute bahungu? Kuko muhungu wanjye tubigenza dute? Okay, ntacyo, reka nze nkwereke, reka njye kugura indi pine. None wowe ubu ndebera, reka njye kugura akandi gapine rwose rugura iriya, ndabona ibintu byanze. Niyo nagura ipine yindi, wumva ngaho zamuka rugura iriya, ahantu wayibona rwose ni ruguru iriya, uzamuke nujya muri ya nzira yo ruguru, uhite ukata ruguru, uhite utambika hirya, uhite ugera ku rugo neza, rureba imbere neza, urwo uba uri kubona, niho uhita ubona ipine. Okay, nta urakoze kundangira rwose, urakoze kundangira. Ubundi bakaro niko batekereza. Hano mbara ati: "None se naparika he no moto yanjye mwana? Nayiparika he ngo nze kuza nyisange ino moto? Nyiparike hehe kugira ngo nze kuza nyihasanga?" Okay, reka nze nyiparike ahangaha, wenda ninza kuza nyisanga ahangaha hari ikibazo nacyo byaba bitwaye se? Oya, ntaribi rwose, iparika aho ngaho rwose, tuba tukurebera. Genda bankurebera rwose, ngende umwana w'Imana, bankorera Imana buriya, ngende uko utabizi nkanjye rwose ndaba nyikurindira. Ntugire ngo rwose ntuyihasanga, urayihasanga pe, ni ukuri kw'Imana urayihasanga. Reka nzana nyiparike ahangaha rwose, reka nyiparike neza, teka mbe ngufatiye ntacyo. Ati: "We ngaho uba umfatiye, wincungira neza, ubwo nanjye ndaje." Nta kibazo rwose, simbuka simbuka uyizane, zamuka zamuka. Sawa, ngaho zamuka ujyayo, gerayo, maze ubundi ugerayo amahoro. Imana ikugirire neza rwose, ngaho ukomeza uzamuke. Mwoka byawe ntabwo biba byoroshye hano hakuno inaha. Mba nababwiye, nyabuneka mba nababwiye. Ahangaha rwose umuhungu amurangiye inzira rwose, amurangiye inzira ya nyayo. Ubundi abantu b'injiji niko bakora, nako abantu nyine baba b'abanyamanyanga nyine. Abantu b'abanyamanyanga niko bikorera. Arakubwira ati zamuka ruguru iyo ukate hirya ugaruke hino, numara kujya ku giti uzamuke ruguru, biguca nk'uko nanjye byancanze naho butikera. Iyi n'abantu baba barisariye mwuka bya abantu barisariye muri iyi serurema. Unambwira ati wandangiye inzira, ati zamuka ruguru aho ukate ruguru, unuca munsi y'igiti urebe ruguru inzira iri haruguru y'igiti, ukomeze uzamuke uhite ukata hirya mu nzira ireba haruguru. Undi nawe nugerayo biguca nk'uko byancanze. Hano yaraje akomanga hano hakuno sasa, yakomanze ku kabati ati yewe kingura kingura mwana, nahatakaye sha nahatakaye. Yagiye se mani wa mukaritasi, yagiye kare yanyarutse yarenze yarembereye moto arayisiga. Yo bobo twagiye mwana, twagiye vana ubugoryi aho ngaho wakeza no karitasi hano mwana, twagiye mwana tukarenga tunyaruke tugurushe no moto ahubwo tuyige tukwirya mu biciro hakiri kare. Mu ndebere mwoka byaramwe abatipa ngaba bamwe umwe yarakuruye undi nawe akasunika ajyana imbere yampaye nka data. Mu ndebere mwoka byaramwe abahungu ngaba barasaze pe, abahungu barasaze byararangiye burundu. Aha ngaha rwose barakura pine, murakurura pine, ndarakurura imbere ndasunika yampaye nka data, murajyana imbere ndajyana inyuma, yewe ga data we ibintu byarakomeye. Aha ngaha rwose no kujya sitade no kugira utereka reka nta kuzinga sitade baza bafatiraho. Ukurikiye munarebe sasa ati biragenda gute, ati biraherera sasa. Ese umuntu wagiye kugura ipine aragaruka asanga moto ye? Ese aba batipe bajyanye moto nyamara barayigurisha bayibye bayikuremo ibiceri? Namwe mukurikiraga filime nyabuneka nyange akantu kabacika habe na kamwe from the beginning until the end of this film. If you are a newcomer on this channel, make subscribe, then after you get more films from this channel. Hey, I love you so much. I'm the translator of Firizo. Hey, hey, I'm translator Firizo on this channel. Hey, hey, ndababwira ngiye mbona kabazana agafilimi, aka gafilimi kararyoshye nyabuneka. Ndababwira anga yahamagaye umutipe rero sasa ati mani ngwiyo nguwe boro mwana, ati ngwiyo nguwe boro, nge nazibonye boro za danje, we takara handi mani, ni ukuri mfite boro ya danje, mfite boro itwika ya boro ya danje, hasimbukiye rwose, hatakare, wana buhahiye nyine bukabaye agaho kahuye n'umunyoti. Mwebwe mwirebere gusa, mba nababwiye kandi mba nababwiye ngewe mba nabibwiriye. Aha dore batangiye kubara ibiceri rwose bataranabibona. Ati mwana ubu twayabonye mwana, turayanywera turayanywera tuyanywera. Hano umutipe rero yasohotse mu gipangu baramuhamagaye ati ngwino tukwere moto mwana, twiboneye boro, ngwino tukwere boro mwana, tukwere iki moto nawe ujye ugendaho ukayitwara udushinga ugatwara n'uduki n'udutoki ujyana ku isoko. Ewana mukurikira agafilime. Aha ngaha sasa rero basabona wa mutipe arimo arazamuka hano batipe ese ni broda ndetse nande na Habimana. Habimana rero ati ngwiki, Habimana ati nawe ni umujura karundura. Noneho broda nawe ati ngwiki, ati ni umujura karundura. Bose n'abajura bize kaminuza barize rwose, batipe bafite impamyabumenyi yo kwiba. Ati wa mutipe arahageze sasa rero ati naka kamoto mwambwiraga se? Ati yewe gadata we, akamoto naka ngaka umva ni fresh ni waneza. Aha ngaha rwose biraburiye ari waneza, aha ni fresh kabisa ni ruzungu. Ndakubwiye nyabuneka, ndakubwira mba nababwiye, mba nakabazaniye. Aha ngaha rwose ati nangahe rero sasa mbakubita amafaranga angahe? Ni ibiceri mushaka bingahe? Ati mani ntabwo ari menshi mwana, ntabwo ari amafaranga menshi, we dukubita amafaranga make cyane, reka njya kubareka aya ngaya gutya gushye kongera aya ngaya kugira aya rwose ni make cyane rwose. Amadolari 10, amadolari 1000 nako, amadolari 1000 ntabwo ari menshi cyane te, ntabwo ari menshi cyane. $10,000, $10,000, amadolari 1000 yonyine ntabwo ari menshi. Aho kwa moto mwana, apo kwa moto ntabwo ari menshi cyane, ngize ngo ni nk'utu miliyoni 2, apo niba nayo nganda ndayafite arahagije. Akira akira rwose, baraneza baraneza, reka tuzuye amadolari 10 aruzuye rwose, ngiye mba nyitwaje mba nyafite ku mufuka. Mwoka bya mukurikira agafilime. Hano yarabaze broda wacu rero akubita imibare, njya kubita indi mibare, ongera acurika, ongera acurika, akubita imibare azamura indi mibare. Nyagasani mukurikira agafilime. Ahanga ndakubwiye yambwa zana nandi sha mwana, zana nandi, arimo arabona nandi, ongeraho izindi note zijya muri 3 mwana. Okay, noneho baza byaba byuzuye noneho ngaho none ntambukiye rwose, jyana moto yawe rwose akuretse none ngaho igendere. Umva mani mureke yigendere, mureke yigendere, ngwino hano wowe, ngwino ngwino ngwino, murekere moto mundi yanyaruka agende. Mukurikira agafilime nyabuneka. Barababwiye kandi mba nakabazaniye. Aha ngaha umutipe nawe nta kindi yakoze, yasunitse moto hariya sasa murebe, mba nababwiye nyamara mba nabibwiriye. Aha ngaha rwose moto yaremeye arayisunika, aremeye arasunika moto rwose, umuhungu aragenda aragaye nka data mundebera, agenda agaganyuzanya na moto, dore nguwo hakurya iyo, dore ko azamuka mwuka byaramwe. Yewe gadata we, buri ibyibano si ibintu mwuka byaramwe. Aha ngaha rwose afande Patimas nawe yaratengutse nawe kujya kuzana ibikoresho. Aha mukurikira agafilime ageze hakuno inaha yabuze cya gikoresho cye, Yarebye moto ye, mu kuyireba sasa yarayibuze, sanze hahandi yari iri ntayigihari. Mukurikira filime, ahangaha byaramucanze, avuga ati: "Ibi ni ibikitere, ibi ni ibikibaho? Yewe kadata we, ibi ntabwo bishoboka, nyabuneka, ibi ntabwo bibaho." Ahangaha byaramucanze disi, ahangaha biramuyobera burundu neza neza, ayoberwa uko ari icyo ari bukore, ayoberwa ukuntu ari bubigenze kundi. Nyamara byaramucanze. Umuhungu wacu hano nuko yimanukiye rwose yitonze. Avuga ati: "Se ko nasize aha ngaha moto, none iba yagiye he neza? Umutipe we nasize aha ngaha wari hebaho? Ibi ni ibiki tere? Ibi ni ibiki?" Kandi abantu b'iki gihe bazikoraho, mwuka byaramo, abantu b'iki gihe bazikoraho pe. Umuntu atwaye moto ntazi ngo ibyo bimeze bite, ntazi ngo wayashyize ni nani. Ariko nanone yenda wada yari yamumenye ngo ninde. Ariko se mwuka byaramwe, utwaye igikoresho cy'umuntu utazi, wasanga ari wa muntu uzi ukoraho rikaka akaguha igikoma nyina. Yewe mwuka byaramwe, mujye mundebera mwuka byaramwe. Hano umutipe byaramucanze, afande Patimasi byaramucanze. Mu kureba neza, hari umuntu yabonye hakurya iriya arimo arasunika moto rwose, arimo asunika akamoto kameze nk'akiwe. Tayari mukurikira agafilime, ahangaha rwose yamukubise imboni, yamuteye imboni. Nyagasani, mukurikira agafilime, nimba abwira ngo mba nakabazaniye, njye mba nakabazaniye. Ahangaha rwose bati: "Nta muntu ufite akamoto kameze nk'akanjye se ni nani bahu? Nataka kumjua yule ni nani, ni mtu gani, ni mtu gani kabisa, nataka kumjua." Amekimbia sasa hivi, amekimbia, anataka kujua yule ni nani, huyu ni nani, ni mtu gani amemletea moto lake kabisa, anataka kumjua. Ati: "Uyu muntu ni muntu ki antwariye inuza moto yanjye? Ntabwo bishoboka. Wewe umva bimeze bite? Hasi wowe urambaza iki wa mukahita hasi we? Aka kagare kanjye urimo akajyana hehe? Aka kamoto kanjye ukajyana hehe mwana? Ariko se wa mugabo, uri umusazi? Njyewe maze kuyigura ku isoko. Okay, niba ugira ngo ndi kukubeshya, reka nkwereke ifoto nanayiriho. Niba ugira ngo ndanakubeshya, njyewe sinjya mpfa kubeshya. Buriya njyewe mvuga mfite n'ibihamya, njye mfite gihamya. I have the proof, this is my proof. Iyi ntabwo ari ifoto yanjye njyewe nyiriho ino moto yanjye koko, ntabwo ubibona? Yo yewe, ni ukuri kw'Imana rwose, umbabarire, ni ukuri kw'Imana, umbabarire rwose. Nanjye nyiguze kano kanya, nyiguze ku batipe babiri rwose, ku bajama babiri kano kanya basanze ruguru iriya rwose, nyimaze kubaguraho kano kanya. Okay, jya kubanyereka niba abo batipe uzi ahantu bari." Umva, bahise bakata hirya, dore bari mu nzu yo hirya iriya, niho bari rwose, niho mbasanze, bahita bayingurishaho. Okay, ahubwo katujye kubanyereka. Reka none nanayitwaza kugira ngo ibintu biragende na neza, reka nanayitwaze kugira ngo bataza kugira ute, utaza kuba bavuga ngo wenda ngo iki n'iki. Oya, reka nyitwaza nanayitwarire mu ntoki zanjye. Okay, ntacyo, yitwarire tugende njye kubakwereka. Mukurikira agafilime, nimba bwira ngo rero haba hahiye kaba kabaye. Bano batipe nabo rero baganire bati: "Nyamara tukarege twigende, tujye kwirira ko tujye kwirira isi natwe mwana, twigire ku mazi, tujye kwinywera, twinezerererwe." Ewana, nuko bazamutse rero. Sasa mu kuzamuka hano, hari abo babonye bazamuka ruguru iyo, dore ngabo hakurya iyo bazamuka. Nyagasani, mu ndebere, bazamukanye akamoto. Bamaze kubakubita imboni. Subira inyuma mwana, subira inyuma, batadufata bagikaritasi, badufata bakadukoma. Uti witondere bano batipe, umbacunga neza, gake gake, purapura, tugiye kubakata bari abakaritasi mwana, tugiye kubakata, nta bintu by'imishingiko ahangaha. Sasa rero bamaze kugera hano, aho ati: "Mva man, parike iyo moto hano, tugiye gukoresha amaguru, tujye kureba iki, tujye kureba imbere hariya, tujye kureba ikiriyo hariya indani, tujye kureba ko bariyo hariya mu rugo imbere, tujye kureba ko bari inside kabisa, tujye kureba ngo ni ibiki ahangaha rwose." Na moto za zino ahangaha muri Nigeria, ntabwo imisozi yabo isumbaze ngo iteye ite, ni ahantu harigutse hameze neza hahari. Reka reka, ujya gutega moto ukabanza ukitwaza igiti cyangwa se ukitwaza iki, ukitwaza imigina, witwaza injarizo urize gutegereje nyine moto yawe. Ubwo utajyayo akajarizo kawe nyine tayari ubwo bayatayemo. Aha baraganira batipe ati: "Man, tugiye kute tukarenga mwana, none akariya kamoto basize hariya tukanyarukana." Ariko ibyo bintu ari byo koko, iyi twagiye ahubwo mu ndebere mwuka byara. Aba batipe barihaze, mbabwire, aba batipe ni ibisazi, aba batipe bariba nyagasani, aba batipe barakokora. Dore barirukase imisozi barayogoga, nyabuneka, barirukase barongera barirukanka. Ahangaha rwose nuko bizamukiye. Afande Patimas ndetse n'uyu mujene wari wiguriye moto yamubwira ati: "Rwose dore nabasanze ahangaha kuri iyi nzu, nabasanze kuri iyi nzu, bano b'abakaritasi nabakubwiraga, nabasanze hano, reka nkomange ku rugi." Yarakomanze rero: "Yewe yewe, ntaba ari mwindani yemwe, niko ye, aho nabasize ahangaha, ni ukuri kw'Imana nabasize ahangaha. Dore moto nayiguriye hakuno inaha, njyewe ntabwo nabyemera rwose, moto nayiguriye hakuno inahangaha, ni naho nyivanye, none ukaza kumbwira ngo iki?" Hano barakomanze rwose, babura umuntu ukingura n'umwe, habuze n'iyo ntihabura umva, habuze n'ikaka. Mundebere namwe, ate ko se ko nabasize ahangaha, ubundi si baba bari mwindani? Ariko wa mugabo ntabwo uri umutekamutwe. Ni ukuri nabasize mwinda no bari mwimbere, ni ukuri ntabwo nkubeshya njyewe umwana wa muzehe. Hano barakinguye, mu gukingura rero sasa habonye nta muntu urimo, bazanamo supanete, basangamo harimo ibintu by'ibishuka, imyenda, mu ibintu by'ibishora n'ibiki n'intebe. Yampaye nka data, basanze rero mu kageto k'umuntu biri aho ngaho. Yamwe ati mva man, nta kintu kiri mwindani, ni ukuri wowe uri kumbeshya, ni ukuri mu mwimbere nta muntu urimo. Ariko rero nanjye nabasize hano, n'ahangaha bari kuri iyi nzu rwose, kwa nabaguriye moto, bari kuri iyi nzu, n'iyi nzu, this is their house, ni kuri iyi nzu, ni ukuri kw'Imana, ni ahangaha, ni aha, nta handi pe. Njye ntabwo nkubeshya umwana wa muzehe, ntabwo nkubeshya pe. Nuko bizamukiye rero, byamaze kubacanga, aravuga ati reka twizamukire. Mu kureba neza babonye abatipe barimo birukanka imisozi, birukankana na ka kamoto basize inyuma. Abajene hano baratumika, baba bateguye. Nyabuneka njye mba nababwiye ngo mba nakazana agafilime. Abatipe hano bafashe ka kamoto barakanyanyura, nangaha bararebye bose, barebeye icyarimwe, byarabacanze ikintu bakora. Ese barabarasa cyangwa se barabirukankana babafate? Namukurikira agafilime ahangaha rwose, afande byaramucanze, afande Patimasi yararebye biramuyobera. Ndetse n'uyu mujene bari kumwe yagiye kubona abona b'abatipe bagiye guhiga n'ubundi barongeye barayinyarukanye. Nyagasani, njye mba nababwiye agafilime mba nakabazaniye. Hoho, baje birukanka sasa rero, baje birukanka. Nyabuneka ngenda nababwira nti mujye murega kwiba, ntabwo ari ibintu byiza, ntabwo ari ibintu bizima, mujye mukora ibyanyu. Nyamaze video mba nabazaniye ntizizabigisha kwiba, zabisha kwirinda ibisambo. Ngenda bakunda cyane, ciao ciao, ni Firizo nk'ibisanzwe.